Umunsi wa mbere dutangiranye na gahunda ya guma mu rugo turizera ko namwe aho muri mu rugo mumerewe neza cyane cyo kubibaramutse naramutse neza is it fresh yego ashima imana awe guma mu rugo yakugeza eh none sitara ne rwa nyina wa nyamisha kaza ku kazi ariko nikarangira nikaranya neta nsubira mu rugo ntabyo gusa nta handi ndi bunyure no gutangira mu rugo nyine abyo kuzerera ntabyo gusurana gahunda ni guma mu rugo kugira ngo turebe ko COVID twabasha guhangana nayo nkuko bikwiye cyangwa nkuko amabwiriza abidusaba. Yes, twaye kaze rero nkuko bisanzwe ariko bado uyu munsi ni uwa mbere ni uwa gatandatu wa mbere dukoze Showbiz Trends. Ni umunsi wo kuwa gatandatu bwa mbere dukoze Showbiz Trends nyuma yuko twagezaga ku munsi wo kuwa gatanu ubundi tukazongera guhura ku wa mbere ariko noneho tujye kujya tubana kugeza ku wa gatandatu kuva ku wa mbere n'ubundi kugeza ku wa gatandatu amakuru n'ubundi twasanze ku wa mbere tutabimarayo ku wa mbere ntabwo tubimarayo niyo mpamvu no ku wa gatandatu hiyongereyeho by'umwihariko ku wa gatandatu bizajya biba hari hazajya hiyongereyeho ibintu bidasanzwe murabyumva ko aba ari umunsi uri special nyine tugomba gukora ibintu kubaha ibintu byiza cyane ni ukuvuga ngo uyu munsi tubagezaho top 5. Top 5 z'indirimbo za New Generations. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni indirimbo zose ariko New Generation aba bari gukora bo mu kiragano gishya. Ni ukuvuga ngo ntabwo bamaze imyaka myinshi mu muziki nubwo baba bataramenyekana ariko nabaje vuba tumenye mu myaka ya vuba ahangaha hanyuma tukareba ibihangano byo biri ku ruhe rwego cyangwa se biri gukundwa gute bitewe n'uko muzajya mutora mu buryo turi buze kubabwira hanyuma tukareba mwe mukunzi ibihangano by'ikiragano gishya cyangwa turacyibereye muri babandi bakuru nyine abandi nta kintu bajya badufasha kuvuga ngo turifuza kuzamura izindi mpano nshyashya tukabona abandi bahanzi bashya kuna cyane ko batanga icyizere cy'uko bashobora gukora ibintu byiza kurusha abakuru babo bababanjirije rero niyo mpamvu nk'uko mubizi dusanzwe duteza imbere abahanzi n'impano nshyashya umunsi wo kuwa kabiri umuntu ureba BTN TV kuwa kabiri yahita abibona neza cyane abyumva vuba vuba niyo mpamvu umunsi tuzajya tubagezaho indirimbo eshanu ziba ziri gukundwa mu bahanzi muri New Generation ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo bamenyeka kuko ahubwo bamaze no gukundwa bikomeye cyane niyo mpamvu tuvuga tuti tugomba nabo kuzibereka kugira ngo mubafashe mubasapotinge kuko ni mwebwe mugira abantu abasitari buriya ntibakibeshye ngo nibo baba abasitari mbese umuntu yakwigira umusitari ati nta muntu utiyizirega ahubwo iyo wabaye umusitari ni ukuba wabaye ikimenya bose cyangwa se ukaba wamenyekanye ku rundi rwego rero aho ngaho ni twebwe abantu ni mwebwe bo kugira umuntu umusitari mukunda ibihangano ibintu ari tre bien aho hasi hari nimero mushobora kutwohereza ubutumwa bugufi cyangwa mukatwandikira munyuze kuri WhatsApp nk'uko bisanzwe turi live kuri www.btn.rwa ni website yacu nshyashya ushobora gukurikiraho televiziyo hari ukuntu uba urimo mu bintu bigiye bitandukanye ahantu hategereye screen cyangwa televiziyo nini ariko ufite telefone ya smartphone jya aho washakira website wandikeho www.btn.rwa televiziyo uraba uri kuyikurikira nk'uko n'ubundi wayikurikira uri mu rugo wicaye kuri oya ubundi si televiziyo gusa hari n'izindi nkuru zijyanye n'ubukungu politiki imyidagaduro siporo ushobora gusangaho yego inkuru zira ku buryo burambuye wenda atari ikiganiro uri kureba unyarukiye kuri iyo website ubundi ukareba TV cyangwa se ugakurikirana inkuru ziri kugenda zivugwa hirya no hino kuri iyi si yego turi kandi na live kuri Facebook ari yo BTN TV Rwanda ndetse no kuri YouTube ariyo BTN TV Rwanda aho hose turahabaye gatanu namwe aho muherereye turizera ko kaguma mu rugo nyine imeze neza abantu ngo igikoma ejo babireba bagura amafu ako sinzi impamvu igikoma ariko ngo igikoma wanagiye tuma umuntu asonza vuba
Yitabyimana ku munsi w'ejo akaba ari umubyeyi azwi kuri Benicas twa Benigras abantu rero bazi indirimbo za Jehovah Jireh baramuzi cyane abi rero bababajwe cyangwa se natwe twese twababajwe no n'urupfu rwe ku munsi w'ejo yari umubyeyi yitabyimana bivugwa ko yazize COVID-19 Hari n'abantu batazi nyine indirimbo zabo ariko batazi no kwari I mean bazi indirimbo ariko batazi ko ariko yitwa zagumamo gumamo muri Yesu neza n'izindi zigiye zitandukanye uwo rero niwe Benigras umuririmbyi wakoraga Jehova Jireh yitabye Imana yaramaze iminsi ari mu bitaro nyine arwaye COVID hanyuma iza kurangira itagenze neza ava mu buzima asize undi mwana umwe yarafite umugabo bari bafitanye umwana umwe w'umuhungu wari imfura uyu yaratwite niwe wa Rupeta rero umuko uyu mugabo rwose yitwa umugabo yitwa Aimable yihangane komere rwose komeze ndetse n'umuryango inshuti mwese abanyarwanda muri rusange mwabakundaga ariko abaririmbyi bose bakora Jehova Jireh mwihangane kandi mukomere gusa iki ngiki twagifata iyo turi kuvuga ngo buri munsi dukomeze twirinda COVID nuko mbere ntago twumvaga ari ibintu nyine byo mu mahanga
kuvuga ngo nta muntu tuziranye urazira covid. Covid ni iriho kandi rica rero kuyirinda no kuyirinda abandi nabawe biturinda nyine kuzicuza. Nyaboneka nimburaho cyumwe ariko urubyiruko nirwo ubona nyine rusa nk'urukerenza ibintu. Nimburaho ngaho urubyiruko kivuga ko covid idahari my friend aho rwose uribeshye. Kuko ubu ngubu noneho amaze kuzaho nka version nk'eshatu zayo. So rero nahawe. Tugeze kuri Delta. Wariho ngo za Delta sinzi numvishe. Nahawe rero ho kwirinda ho kwitwararika ugakurikiza amabwiriza uko tuyagenerwa cyangwa uko twayabwiwe. Reka twihanganishe rero umuryango wa Benigras ndetse n'abakunzi ba Jehova Jireh muri rusange. Twizere ko Nyagasani ari bo aheza ni mu ijuru. Aheza ni mu ijuru. Hanyuma tuvuye kuri Benigras, reka dukomereze no ku yindi nkuru nayo itari nziza. Inkuru itari nziza ariko nayo mugomba kumenya cyane ko tu turi mu myidagaduro imyidagaduro hazamo abahanzi hazamo ibyamamare muri rusange yego inayo ni inkuru ibabaje nyuma yuko basezeranye hakari bahari hashize amezi umunani bemeje kuba umugore n'umugabo haba imbere y'Imana n'imbere y'amategeko umuhanzi wakunzwe cyane mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi Bwiza Desire ego ni umurundi akaba nawe ku munsi w'ejo haramenyekanye ku munsi w'ejo yagezo hamenyekanye inkuru yuko umufasha we cyangwa se umugore we nawe yitabye Imana wari kuducika muri kubibona kuri iyo foto ubu ni nziza Desire nziza Desire nawe iyi cyane mu ndirimbo zitandukanye nka kura kuripa n'umuyabaga n'izindi zigiye zitandukanye by'umwihariko akaba ari na mukuru wa Dr. Cloud. Uyu mugabo rero ku munsi w'ejo nawe umugore we yagize yitabye Imana nawe azize uburwayi bwa kanseri yaramaranye ego yaramaranye iminsi ariko noneho kaba yaramuhitanye ubwo yari mu bitaro yaramaze iminsi ari mu bitaro amakuru duhabwa n'abagenzi bacu bari i Burundi avuga ko yararwaye kanseri yarayimaranye iminsi ari nayo yaje kumuhitana hari hashize amezi umunani gusa akoze ubukwe n'umugabo we Nziza Desire amezi umunani gusa rwose kuko ubukwe bwabo babukoze mu mpera z'umwaka ushize mu kwezi kwa cumi na abiri cumi na kumwe mu kwezi kwa cumi na kumwe umwaka ushize mu kwezi kwa cumi na kumwe yego nibwo basezeranye bahamije isezerano ryabo ryo gukomezanya ubuzima imbere y'Imana n'imbere y'amategeko ari mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi none biza kurangira abantu bitagenze neza yitwa Biju yitwa da Biju madamu nziza nawe agize cya aba ari cyahibonaeyo tarabyarana reka twihanganishe nero ni abarundi bari mu Rwanda bari i Burundi abanyarwanda bakunda Nziza Desire bose bihangane abantu bakunda bikupure kandi na Nziza Desire muri rusange yego akomeze yihangane n'umuryango we wose hanyuma tuvuye kuri izo nkuru reka tujye kuri iki kintu sasa reka tuvuge kuri iyi nkuru mbere y'uko tunyuze amaso mu butumwa ubundi tugiye tujya muri top 5 yego ni ukuvuga ngo mu minsi ishize mu mpera z'umwaka ushize ni kenshi tujya tubwirwa amaproje y'abahanzi ni kenshi ibyamamare biza bavuga ati njye noneho mfite proje ibintu rero tugiye kubikura kuri uru rwego tubitumbagize hariya bikanatangira byahindutse bakatwereka ko bitangiye ariko nyuma y'iminsi ibiri cyangwa itatu tugahita tubibura kandi nyamara bya bintu abantu bari babikunze abantu bari bakifitiye amatsiko bavuga bati evana what is next nyuma y'iminsi ingahe ikaba birarangiye kurangiza igikorwa watangiye gifitiye sosiyete
akamaro kandi gifitiye na sosiyete inyungu bisaba iki habura iki ntabwo tuzi ikintu kijya kibura ariko hari umuntu wambwiye ngo ese ngo so umuzi uraje kintu ajya atangira ngo kiki gagisoze yes ni nakundi ni imwe mu mafilime yavuzwe cyane mu myidagaduro hano iwacu yaravuzwe ko inashorwamo n'amafaranga akayaha agaragara piwo bunagari filime nyine igaragaza bwa banyirayo media tubona irakorwa rwose ati none y'ibintu tuze giye guhindura isura muri sinema iyo filime bari kuyibona yitwa Zanduru yari ya Judy Entertainment akwiriye ntuze nimari tafi nyine yari ishikara kantu ngo nzira ijyaho dushaka ntiharuye nagatekerejeho nako nakona gatekereje inzira yabo nabonaga yari iharuye ntabwo iharuye nyine wasanga bari guharura iyi filime Zanduru ni filime ya Muyoboke Alex na Judith Niyonizera uwo wahoze ari umugore ni Judy Entertainment rega ni kuvuga ngo nyine ni Judy Entertainment Judy Entertainment ni kampani ya Judy yego nyine noneho aho ngaho iyi filime yari ya Muyoboke cyari igitekerezo cya Muyoboke Alex arangije abijyana kwa Judy kumunyemari Judy nk'umunyemari n'umuntu ufite ikofi ashyiramo amafaranga ashyizemo amafaranga igitekerezo kiva mu magambo kiva mu mpapuro gishyirwa mu bikorwa filime irakinwa yanakinwe no mu bihe bikomeye kimwe mu bihe bitari byoroshye ibihe bya covid urebye ukuntu yakinwe wakumirwa abayikinagamo bose bari bafashe baragenda babafungira ahantu hamwe muri appartement baba ahantu hamwe muri ibyo bihe byose yakinwemo mu rwego rwo kwirinda ko hagira abandi bantu babinjirira n'ibihe turimo bitoroshye bya covid urumva byatwaye amafaranga menshi filime irakinwa ebana proje irarangira bahamagara itangazamakuru batujyanara muri hoteli ahantu imwe iri hano mu Kiyovu baturonshingira filime bati filime irasohotse rwose iyi ni filime ije guca ibintu ni filime ije guhindura isura ya sinema nyarwanda hatwe koko twareba abantu babiri inyuma tukavuga ati abantu experience bafite muri ibi bintu bya industry by'imyidagaduro n'amafaranga yashyizwemo tukavuga ati kabisa iyi filime ije guca ibintu umuntu wayanditse kugira ngo mvuge ukuntu iyi filime yari irenze umuntu wayanditse niwe wandika City Made yego urumva studio yayikoze yayitunganyije iri mu ma studio dufite hano akomeye rwose ajya yifashishwa na kampani zigiye zitandukanye z'abanyamahanga mu bintu by'amadokumenteri n'amafilime ngufi urumva ko byari biri ku rwego nyine ndaje nkubaze ibibazo komeza umbwire ubwire baratubwira ati filime yararangiye yari ifite sezo eshanu ariko baratubwira ati ntabwo sezo eshanu zose twari tuzikorera rimwe twakoze sezo imwe ifite epizode 12 kuva muri izo sezo eshanu buri sezo ifite epizode 12 bikaba epizode 60 sezo ya mbere baratubwira ati yararangiye twerekana gatubera ko iminota ibiri tubona ni filime imeze neza turategereza hashira amezi atatu filime itarasohoka n'aka epizode ka mbere kataraza babajije bati murabona ya filime yari ihenze ntabwo twari kuyishyira hanze gutyo tugomba kumaze gushaka abantu bashyiramo inote twabwirwaga ko na minisiteri irimo hari yari sapoti yabahaye n'izindi nzego zigiye zitandukanye amezi atatu arashira atatu ashize ibaza ariko gukora press conference umurika ikintu hagacamo amezi atatu ashize ati filime noneho yaje yabonye abaterankunga yabonye n'ahandi zaje neza ibintu byaciyemo ewa barongera baratubwiye tuba turaje dutangarije abanyarwanda urumva turaje dutangarije kinoneho bya bindi byavuye mu magambo byabaye filime iratangira itambuke kuri ya televiziyo y'abavandimwe yari hakurya nta kibazo tubibwira abantu ibinyamakuru birandika filime yatambutse igihe yatambutseho yatambutseho pe kumwe se kumwe yari ishizeyo yari irangiye ariko
abaterankunga bazavaye reka abaterankunga nabo nago babaza ubwenge nimba uri gushaka abaterankunga waza ukavuga uti filime ntirarangira ariko umushinga dore umeze gutya umushinga wanatangiye ni ukuvuga ngo iyo umuntu atera inkunga ikintu gikora umuntu uri active umushinga waratangiye bimeze gutya dore umwe mushobora kunguka gutya natwe tukungukira ariko banafuza kutubeshya natwe tukaza kubeshya abanyarwanda tukabwira ngo filime irahari yarangije gukorwa ni filime y'agatangaza igiye guhindura ibintu bikarangira ako yari sawa rasi yari sawa nurese yahinduye ibintu Hoya nyine yarabihinduye. Ndese yari sawa itararangiye. Yarabihinduye igibigira zanduru ariko ndakubwi. Reka nkubwire. Nimwe umuntu udukurikiye ukunda kureba filime cyangwa ukunda filime. Nawe nawe yabikubwiye. Uzi kureba filime ukayitangira igitekerezo cyose kakiri. Cyanjye mbibona nje we ntagusoma ubutumwa hano njye mbibona. Ati ko muvuye ko mutaretse ngo iyo filime irangiye kandi ugwenda naka episode kamwe bagomba kunyuzaho. Kubyumva cyane. Uziyo yo hariho agasobanuye hano hagaca episode tukinjiramo bibari bibazo bikiganiro katarangiye uzi telefone twakira ngaho none yibaze turaje tubwiye abanyarwanda ko filime igiye guca ibintu yarangije no gutunganywa rwose ibintu bimeze neza byararangiye 12 zose zikereka abantu episode dutanu muri episode ubwo muri episode 63 bateganyaga nambwo bageze ku 10 ku ariko wasanga zihari ziri ziri mu bubiko cyangwa na footage zarabuze mani arega restrago zibaho ari ibintu bigiye abantu bakora filme hari gihe munashutinga na footage zikabura ibi ni ibintu biba byoroshye ni ikibazo kiba cyoroshye kabaye icyo kibazo urumva ukaza ukongera ugahamagara itangazamakuru nk'uko n'ubundi wari hamagaye ugiye kurimurikira filme ukaza ukabwira ati rero ba abanyarwanda mwabwiye ko filime ihari ba abanyarwanda mwabwiye gutegereza filime byagenze gutya na gutya na gutya na gutya ntabwo nirega biroroshye kwitaka ibyiza ugeranyije no kuvuga ibyo utakoze kwitaka kugira abantu bagukurikire yego ukabeshya kugira ngo abantu bagukurikire none iminota iragiye tutarirebera kuri ntabwo tuzabeshya twe tubabwiza ukuri ntabwo ari byo nimba bipfuye ibintu byo gutwika mujye mutwika muziko bugiye gutwika pe hamagara cyo nicyo twabuga ugira uhamagara itangazamakuru uribwira uti filime yacu twababwiye mu mwarimu ati guje abanyarwanda byagenze gucyana gucya twawe n'imbogamizi ariko iyi ntago ari yo filime yonyine ifeelings cyangwa se itagize ahubwo yo yego twabonaga ifite gahunda rwose rero iyo hari umuntu twemo tuvuga ngo iyo ukoze ikintu ntigicemo sinzi nabandi bantu bongera kuguhereza ibintu byabo ngo ubikore ubwo baba batekereza keretse niba agenda akababwira ati ko ikibazo atari iki kugira ngo ufate umwanya wo gukoresha press conference nuko ubuze ko ibintu nyine ibintu ugiye kuvugira aho ngaho ubyizeye njye hari umuntu wambajije iyi filime ngo icyo musubize wese ibintu mwazaga mubwira ati none ibintu watuzaniye video uri kutwereka ngo bari kuvuga filime byarangiye he none abantu bari banayirimo ariko iriya filime yari ikinitse neza sitino kiriya gitekerezo ni igitekerezo cyiza cyari igitekerezo cyiza ariko kitashyizwe mu bikorwa reka twigire kuri top 5 banza usome ubutumwa tubanze dusome ubutumwa bugufi n'abantu baba bacecetse ubu ngubu ubutumwa bugiye kuza ari bwinshi kandi ngiye gusoma nyine wo bukeya bitumeye ati ni Donata ndabakunda mwongeyeho undi munsi ni sawa urakoze cyane Donata ati hi Ivana Jacobine mwambaye neza kabisa ariko muzatumire nikuzeho muri City Made kuko yarabuze kamonyi lockdown turi imbere cyane turabimena ko mwebwe mutwihere show wallahi nicyo kiba cyatuzinduye ati ndarwaye ni ukuri ndi njyenyine muze kuncurangira indirimbo za Siloam Choir ku mukenke umunsi ni umunsi wa gospel song ubwo Jeff ndumva yabyumvise ariko kandi urware ubukira nyagasani agufashe umuntu yarimo gusaba nimero z'umuntu ati waramutse Ivan Joyce ndabakunda cyane urakoze
cyane Joyeuse. Ati hello, we are with you to bakurikiye cyane wa mwadukoreye show mwaduha indirimbo yitwa All Eyes on Me by Justin Bieber Future M 27. Oh, thank you so much. Niza kubone kuburaza kuyibona. Kimwaramutse twaramutse neza. Ubutumwa bwa rugo. Ubutumwa bwa rugo. Hanyuma hari abanyereje nange ubutumwa bambira ko badukurikiye. Hari umuntu witwa Love J. Witwa Love J aherereye Kimisagara. Ndabakurikiye cyane gatanu kuri gatanu Love J ndizera ko umeze fresh ati wibuke gusuhuza udu freeze kose bro udu freeze kose ndadusuhuje cyane hanyuma hari wa muntu wacu wo ku Gisozi nawe wa mushuti wacu wo ku Gisozi witwa Eritier ati kabisa muri kunkoma muri iyi minsi Eritier sango Eritier yitwa sango Eritier izera ko umeze neza cyane reka tujye tuguha ibintu byiza nyine subiza ko ari byo mwamukwiye yego hanyuma ntabwo ndi butumwa oya ubundi ni ubwa inbox abashaka amanimero abari kuganira ibya business turaza kuvugana nyine nyuma banza hano batari biteguye ko kwa gatandatu turi bukore ntabwo bari babyiteguye ariko ubwo bundi ni biba bitangiye kubera umunsi ni ukuvuga ngo bagiye bari stand by kubera ku isaha ya saa tanu nk'uko bisanzwe wabonye ko DJ Pius yagiye muri Zambia DJ Pius yagiye muri Zambia gukorana na Roberto wakoranye na Knowless yandirimbo mwakunze ati twihanganishije imiryango y'ababuza babo Imana ibakire mu bayo ibatuza heza mu ijuru ucoyisi nziza DJ Pius ndumva nashaka ko rwose ucoyisi nziza ko ari kujya gukorana na Roberto muri Zambia Roberto twamumenye muri 2014 oya ari kumwe ni Pastor P ni Medbeat Medbeat niwe bari bari kumwe usanga ari we bamudiringiye ikintu kizavayo kizashya ko Roberto natwe twaramwibagiwe uzuga kujya kwa Roberto yes hanyuma hari umushuti wacu dukurikiye witwa Tuyi wageze isabukuru y'amavuko ari hariya ngo Inyamata Tuyi ugire isabukuru nziza ugire ibihe byiza hanyuma happy birthday to you yego reka tujye kuri top 5 kubera ko iminota yatujyanye tugiye kuyikoramo tugiye kubabwira izi ndirimbo ukaresha hanyuma turazibasigiramo muragenda muyireba hariho na nimero igaragaza umwanya iriho naho hanyuma ubutaha turaza kubabwira uburyo muzajya mwitorera izi ndirimbo nawe twebwe tuzajya tuzibahitiramo nimwebwe muzajya muzitore nimwe mugiye kujya muzihitiramo mu minsi mu cyumweru gitaha tuzababwira uburyo muzajya mwitoreramo indirimbo ni indirimbo eshanu gusa ziba zarakunzwe muri icyo cyumweru ziba zatrendinze muri icyo cyumweru kuko twe dukorana n'ibintu kandi ni new generation kandi bari muri new generation bana kuzana umuntu umaze imyaka 20 muri game bo ashobora kuba wenda yimazemo kuko ntabwo umuntu aza ngo tuhite tumumenya ariko byibuze muri aba atarakora hit turashaka muri aba ngaba tumenye vuba muri iyi myaka ya vuba kuko ni new generation ariko indirimbo yarabaye hit reka twigendere yes ku mwanya wa gatanu muri izi ndirimbo turasanga umusore mushyashya n'umwe mu bahanzi nabo b'abanyarwanda bakiri bashyashya ariko bafite impano bagaragaza ubuhanga bugiye butandukanye yitwa Ishimwe Manoa Ishimwe Manoa ati take away akubwira ati take away niyo iza ku mwanya wa gatanu hanyuma ku mwanya wa kane turasanga undi musore nawe uri kubikora neza cyane panga yitwa Confi atubwira ati panga
panga niwe iri ku mwanya wa kane ku mwanya wa gatatu turasanga umusore wa Chris Easy uyu musore yabanje ku bumuraperi nyuma no munino mu producer ni producer akora video ari ku bungu bunyene nawe yabije mati hit ni hit yabije hit kora fast yeho ndi mwita maritale Faster, faster, rero faster. Yes. Chris Easy nije ku mwanya wa gatatu mu ndirimbo zakunzwe muri iki cyumweru. Hanyuma ku mwanya wa kabiri turasanga umusore witwa Kenny Sol. Atubwira ngo haso. Iyo iri ku mwanya wa kabiri. Hanyuma ku mwanya wa mbere turasanga umusore w'umunyempano itangaje uzi kwandika, uzi kuririmba. Umanejingwa n'umunyamakuru M Irene nta wundi bakaba bamwita Niyo Bosco akubwira ati Peer Pressure niyo ndirimbo iri ku mwanya wa mbere niyo ya trendinze cyane muri iki cyumweru Peer Pressure ku mwanya wa mbere hanyuma nk'uko tuzibabwiye zose uko zikurikirana duhereye ku mwanya wa gatanu niko mugiye gukomeza kuzireba naho twebwe tunabasezerera ahangaha tuzasubire ku munsi wo kuwa mbere. Umunsi wo kuwa mbere kuvuga ngo ejo rero umunsi ejo rero tutazabona ariko ejo bundi hirya ejo tuzaba tuhabaye ku isaha y'isatanu on BTN TV tubana nami icyumweru cyose. Icyumweru cyose. Mukomeze rero mugire guma mu rugo se buriya hari abantu babonye bari gutebya mu guma mu rugo nzi. Ngo Merry Lockdown. Izaba ngo muzayirye ntizaba ryanywe rero kanatwe dukomeze kwirinda icyorezo cya COVID-19 hanyuma turinde n'imiryango yacu bityo tuve muri lockdown rwose ndaguma mu karere ishiveho kandi nyaboneka mu gihe cyose wumva ufite ibimenyetso mu gihe wumva utameze neza nyarukira kwa muganga kugira ngo bagupime urebe ko buriya ntawamenya uko wanduye ntabwo ariko uhitugaragaza Iyi ngiyi Delta yo ngo nta nubwo iri kugaragaza ibimenyetso ku kanya ariko numvise ngo muri Kigali tujye gupimwa yego bagiye gupima ni muri mudugudu buraza kubimenyeshwa ariko ku buryo wenda birangira tumenya abarwaye n'abagomba hanyuma abanyeshuri nabo bazatangira ibizami bya leta nabonye ari amabwiriza mashyashya yasohotse y'uburyo bizagenda ariko ni uburyo bworohereza buri muntu wese ku buryo n'umunyeshuri urwaye utazashobora kujya gukora ikizamini kizamusanga aharwariye hari inzego zibishinzwe zose guhera ku mudugudu kuzamuka kugeza kuri minisiteri y'uburezi nabonye babikoze neza muraza kugenda mubibona ariko mujye munakurikira amakuru yacu ubundi update zose ziragenda zibagiraho gatanu kuri gatanu hanyuma reka dushimire Jeff twabanye ego yakoze cyane nshimire n'abantu mwese mwadukurikiye kugeza n'ubwo abatwandikiye abaduhamagaye n'ubwo tutashoboye kubitaba ariko muri abantu b'agaciro mugire weekend nziza ciao ciao